Nabashuje mwese. Inyandiko z'urwego rw'ubutasi za Leta Zunze Ubumwe za Amerika CIA zagaragaje ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se RDC ya Perezida Antoine Félix Tshisekedi imaze igihe ifite umugambi wo gukuraho ubutegetsi bwo mu Rwanda yifashishije imitwe nka Mai Mai FDL nyuma yo kunanirwa gutsinsura umutwe wa M23. Ese ibi byose byaje bite? Byatangiye ryari? Ese Tshisekedi koko abona yakuraho ubutegetsi bwo mu Rwanda buriho ubu ngubu? Byose reka turebe bimwe muri iki kiganiro. Nitwe Mirekana Mugire. Ibisanzwe akazi kanjye ari kamwe no kukugezaho byinshi bitandukanye biri gutrendinga hirya no hino mu isi. Wayikaze ari ukubana natwe byoroshye niba ari ubwa mbere dusuye. Ugukanda handitse subscribe ubundi ukabasha kuzajya ukurikirana amakuru yacu agiye atandukanye biri gutrendinga hirya no hino mu isi. Waba uri mu Rwanda rero cyangwa se hakurya y'imbibi z'u Rwanda, nguhaye ikaze. Mu gutegura iyi nkuru nifashishije inyandiko z'urwego rw'ubutasi za Leta Zunze Ubumwe za Amerika CIA zagaragaje ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo RDC ya Perezida Antoine Félix Tshisekedi Chilombo akaba mwene Etienne, perezida rwose ukomeje kubizwa icyaha n'umutwe wa M23, zagaragaje ko n'ubundi abafite igihe n'ubundi bafite n'umugambi wo gukuraho ubutegetsi mu Rwanda bifashishije n'ubundi imitwe nka Mai Mai FDL nyuma yo kunanirwa gutsinsura M23. Guhera mu mpera z'icyumweru gishize hari inyandiko yakwirakwijwe n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga bigaragara ko ari paje imwe yafotowe ikuwe n'ubundi muri raporo nini cyane. Inyandiko rwose y'ubutegetsi bwa Amerika aho urwo rupapuro n'ubundi rwafotowe ruriho isesengura CIA yakoze igendeye ku butasi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Ibyanditse bishingiye n'ubundi ku makuru y'ubutasi n'inama y'umuyobozi n'ubundi wungirije ushinzwe ubutasi muri Kivu y'Amajyepfo Quarentime n'ubundi Rirungi Dodo yatanze mu ntangiriro n'ubundi z'uyu mwaka by'uko abonera ikibazo cya M23 cyarangira. CIA igaragaza ko n'ubundi uyu Rirungi n'ubundi asanzwe ari umwe mu barwanya cyane u Rwanda na M23 ndetse no muri Mutara yatanze igitekerezo cyo kwifashisha n'ubundi inyeshyamba nka Mai Mai ndetse n'izindi mu gukora ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame w'u Rwanda. Ibi bitekerezo bya Rirungi n'ubundi byaje hashize ukwezi Perezida Tshisekedi atanze igitekerezo nk'iki ubwo yahuraga n'urubyiruko mu Ukuboza 2022. Perezida Tshisekedi kandi yavuze ko gahunda afite harimo n'ubundi gufasha Abanyarwanda gukura ubutegetsi bafite. Yagize ati Abanyarwanda ni abavandimwe bacu ahubwo bakeneye ubufasha bwacu kuko n'ubundi barabashywe, bakeneye ubufasha bwacu ko tubabohore. N'abavandimwe bakeneye n'ubundi ko dushyira hamwe tukabakiza abayobozi babasubiza inyuma. RDC guhera mu mwaka wa 2022 yafatanyije n'ubundi na FDL mu kugaba ibitero ku Rwanda biburizwamo n'ubundi, ndetse u Rwanda ruherutse kugaragaza ko n'ubundi hari n'ibindi byari byateguwe kugabwa n'ubundi ubwo rwakiraga n'ubundi inama ihuza ibihugu bikoresha icyongereza congamo n'ubundi ariko bikaburizwamo. CIA igaragaza ko n'ubundi inama Rirungi yatanze muri iyo nyandiko yo mu kwezi kwa kabiri ari uko n'ubundi ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba East African Community ziri muri Kongo zirukanwa n'ubundi kuko n'ubundi ngo ari umufatanyabikorwa mu gushaka gucamo n'ubundi Kongo ibice, by'umwihariko biturutse n'ubundi ku ngabo za Kenya zitagira n'ubundi icyo zikora n'ibindi byatumye zitakarizwa icyizere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri ubwo busesenguzi bw'ubutasi Rirungi yoherereje n'ubundi abamukuriye i Kinshasa yagaragaje ko Kongo n'ubundi ikwiriye gushakira umuti ikibazo cy'ubushotoranyi bw'u Rwanda ititabaje ikindi gihugu icyo ari cyo cyose muri East African Community. CIA igira iti Rirungi yatanze icyifuzo cy'uko n'ubundi ingabo za Kenya n'iza Uganda zirukanwa kuko n'ubundi ziri mu mugambi w'abashaka gucamo ibice Kongo. Abona kuba inzego z'umuryango
mpuzamahanga ziri mu burasirazuba bwa Kongo, bituma umutekano utagaruka kuko n'ubundi ngo banga ko bakorana n'imitwe igiye itandukanye nka Mai Mai. Iyi nyandiko n'ubundi igaragaza ko mu mpera za Mutarama 2023 Rirungi yanasabye ko n'ubundi ingabo zose z'abanyamahanga n'ubundi zitaha, RDC ikirwanaho cyangwa se igahitamo abandi bafatanyabikorwa ishaka. Ibitekerezo bya Rirungi nk'umuntu ushinzwe ubutasi byerekana imyumvire y'ubutegetsi bwa Kongo n'ubundi ku bibazo biri mu burasirazuba bwacyo, impamvu bishobora kudakemuka n'ubundi mu gihe cya vuba. Impamvu nuko Rirungi n'ubundi nk'ushinzwe ubutasi agaragaza ko n'ubundi ikibazo bafite kiva mu mahanga, mu gihe n'ubundi ishusho nyinshi Kongo yagaragarijemo ko ikibazo gihari gituruka ku miyoborere no ku kwihuza inshingano muri rusange. Sambo Mbeki wahoze n'ubundi ayobora Afurika y'Epfo aherutse kubigaruka n'ubundi mu kiganiro yahaye televiziyo y'iwabo SABC. Yagize ati n'ubundi mu gihe cyose ubutegetsi bw'Kinshasa budafashe bamwe n'ubundi mu baturage bo mu burasirazuba nk'abanyekongo, aya makimbirane azakomeza. Iki ntabwo ari ikibazo gituruka hanze y'igihugu, ni ikibazo gituruka imbere mu gihugu. Iki ni ikibazo n'ubundi kigomba gukemurwa na guverinoma ya Kongo muri rusange. Mu gihe n'ubundi abandi bayobozi hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje kwifashisha ndetse bakomeje no kuba bakwifashisha imwe mu mitwe igiye itandukanye n'ubundi isanzwe ifite gahunda yo guhungabanya umutekano w'u Rwanda, nka FDLR igizwe n'abasize bakoze jenoside mu gihugu cy'u Rwanda muri 1994 bagiye bakinjira n'ubundi ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwo Kongo n'ubundi yari cyitwa Zaire iyoborwa n'uwitwa Mobutu Sese Seko n'ubundi akemera kubacumbikira ndetse bafite n'intwaro. Iki gihe n'ubundi ntabwo hubahirijwe amategeko agenga impunzi mpuzamahanga. Impamvu n'ubundi ngo ni uko Seseko yari inkoramutima ya Perezida Habyarimana wari umaze gukurwa ku butegetsi muri rusange. Dutegereze turebe ibya Tshisekedi ufite gahunda yo gukura ubutegetsi buri mu Rwanda, ariko kandi akaba no kwitegura amatora azaba mu mpera z'uyu mwaka turimo n'ubundi 2023, mu gihe n'ubundi abatavuga rumwe n'ubutegetsi nawe bakomeje kumwotsa igitutu n'ubundi kumeza neza yuko ntacyo ashoboye. Nitwe Mirekana Mugire, aha ni ku Nzozi TV ukomeje gukurikira. Niba ari ubwa mbere dusuye ndakwitsa gukanda subscribe kugira ngo ukomeze kuzajya dukurikira.